Ni mu ngagari. Asize ngagari murabure wowe turebe. Naba wanasanga ibyo wacukuraga amabuye. Uguraga amasara bwayo rata. Ni se? Isa. Kuko duheza hanze. Kari. Amubonye uyu nakubwira. Yenga. Akoreba ukuntu bameze. Ngo iki? Ngo bimeze ute? Ni sawa tu. Naje kukwereka mu wanyu wanje. Uyu. Katanshubuje se? Musobwa warabura iki? Ubu ntabwo uba wagwiriye. Ibiti byawe uransubikije bite? Mbese uri kureba gutya utari kuvuga? Ariko abantu barasaze. Wangegera wowe ntago njyewe ngo nje kukwereka sheri wanjye. Akoreye bro, tuza ariko. Nakuvuna. Tuza ariko. Kuba murakora. Tuza Mureke ariko. mbaki. Murakora. Tuza ariko. Mureke mbaki. Ariko se bite byawe? Bite? Bimeze. Nese kuburyo wampa agapfunsi ugahobe. Reka njye ndi Kandi mushasha kandi sheri wanjye. umenye ko Nene si umuntu Uri aza kumuperezida gutereta basi akaza yambaye gutya. Guca? Nese guca bigutwaye iki? Ego ko myenda ariko uvuye guhinga. Ukuntu rero wanarasaze. Nasaze ute? Umuntu umubonye rimwe utangiye guhobera. None we yaje asa neza ariko wabonye umwana usa neza, reba ibintu wambaye. Koze na drip akoraga mu nyumba, akoraga mu nyumba. Akora mu nyumba. Ni umusyazi. Ariko ni ukuri kw'Imana N'umusyazi. uransekeje. Mbega imyenda. Ni umusyazi. Gusa urumva None se ma, twavuganye. uyu niwe sheri wanjye. None utangiye guhobera guhobera. Yankunze, yankunze. Njye ni sheri wawe. Njye ni sheri wawe. None Mani ibyo wambara nk'abandi. rero mani tuzaza Oya, reka Nari mbabwire. guciraho bro. Rukumba. Bro nari guciraho. Nari guciraho bro. Reka Bro nari guciraho. Tuzakuye. Ubushwanyi bwa ntabwo guciraho. Oya, reka mbace, reka Rukumba, bro. mbace, reka mbace. Reka mbace. Reka tube tubipo. Njye ntabwo wesheje ibiki se? umva noneho mise nkwanga, mise nkwanga. Wari kujya- Kubera iki se kubera iki? Ubonye umuntu rimwe tuhindura Mbese wowe ibitekerezo. urajya gutereta wambaye iyo myenda wari So ukumva njya kumwereka byakuye. sheri wanjye ko none niviriye mu Ego, kazi. sheri. Mbese wava mu kazi ko kukaza kundeba wambaye ute? Ariko munarekurane muvugane Oya, mudafatanyije. oya, oya. Aramukuba yes. Njye rero ibyo ntabwo ari Wambaye Gabanya inka amarere. zingahe? Ariko Wambaye Gabanya amarere bro. inka zingahe? Gabanya amarere bro. Inka zingahe? zingahe si ibyo ntabwo ari byo Warangoye. njyewe Ibyo ntabwo bikibaho rero, ibyo Tuza, ntabwo bikibaho. tuza, Ibyo ntabwo tuza, bikibaho. tuza. Wa wundi waramujanye n'ushaka kumujana. None se wabuze ubwenge nyine. Wabuze ubwenge. Ariko si wowe wagiye wiyitaho. Urangije? Reba imyenda uba wambaye, reba Witonde, inkweto, witonde. reba Kandi inkweto. ntabwo Uretse nkubita umuntu hano noneho. Reka nkubite Oya, umuntu. ntimurwane. Reka nkubite. Ntimurwane. Rata kugira yemere ko njyewe ntamukunda bitewe n'ibi bintu yambaye, nahita asohoka agende, dore n'imvura iraguye. Genda bro, turahuriza hahandi nyine wakina. Sohoka. Genda ko niba kubonamo agatabo gatubura ariko bite byawe. Uzivi yagusanze hano ibyo yagukorera. Mucyo motse batakubonamo agatubura kadoze. Turahuza nyine. Hanze. Turasubira mu kanya. Irandara yawe imisesi mama wamwiteje. Uri kwiteza Ubundi abantu. njye ndamukunda. Ni iwanyu se? Kubona ari mu bintu byinshi. Mbese ngo bimeze bite? Imisozi. Ntabwo nkubona uri ku mizigo warekuye. Utumanyiraho kuzarakoze. Wavuyemo. Ni mu bintu. Mari katinga pe.